abantu batatu ubu ugomba kubwiza ukuri harimo n'umunyamategeko yego numva bavuga ko harimo umugore umunyamategeko ndetse na pasteur kuki atarimo umugabo se ariko by'umwihariko yago twese nk'urubyiruko turareba aho yavuye uko yabigenje ibyo yakoze atitaye kumvu ne benshi batinya yarabigerageje yarabikora so ni umwanya wo kugira ngo tumube hafi nka Marshallio Estate tumushimire tumwereke ko ibyarimo ari bizima kandi agomba gukomeza niyo mpamvu twamugeneye impano mukanya muri buze kumva nase imana kuko iki ni ikibanza cyangwa ninzu iki kigarota cya prodinga biri hagati y'ikibanza cyangwa inzu ara uyu munsi cyaribanga kuko ntabwo turaye uyu munsi wa Kigali kuko umugambi w'Imana suwe none igihe agiye mu gitaramo akizihirwa kumva ibyo ari kuvuga ni byiza akavuga tereka kanshyiro miliyoni ebyiri zanjye ni ngombwa ko abanza guhamagara madame ati dore ngiye gutanga amafaranga mu gitaramo hana hari umuntu ntabwo ujya wumva umuvugo avuga ngo umugabo yarizihiwagaba igihugu yego guhabwa impano ni igikorwa gikorwa n'umuntu ku bushake sibyo ariko itegeko rikavuga riti wowe wahawe impano wowe wahawe isezeranye wowe wasezeranyijwe impano dore kugira ngo ibintu ugire uburenganzira kuri ha mpano nuko bya bintu bigomba kuba byakorewe inyandiko mamo ubundi umuntu agendera kuki iyo atabashe noneho kuyisohoza ujye usoma ibyemezo by'inama ya minisitiri sibyo ntabwo ujye ubona iyo leta y'u Rwanda yahaye umuntu impano y'ubutaka kuki babisohora mu cyemezo cy'ibyemezo by'inama y'abaminisitiri se uwo umuntu aramutse akubwiye ati ngo hari ubushobozi bwo kujya kwishyuza asuje bakunzi ba Inyarwanda TV twishimiye kwakira umunyamategeko Gatari Steven abenshi bamubona mu biganiro bitandukanye henshi agenda atanga inyunganizi njya mubona ku maradiyo njya mubona kuri sheni zitandukanye atanga inyunganizi benshi baba bafiteho amatsiko bavuze ati kesi ni amategeko waye bivugaho iki rero uyu munsi twishimiye kumwakira turaganira byinshi wibaza reka ariko reka utangire tumaha ikaze Steven umeze neza umeze neza n'amahoro n'amahoro hari benshi bakubona mu biganiro bitandukanye ariko bakavuga ati umunyamategeko ashobora kuba ari umuhanga ashobora kuba atsinda imanza nyinshi ubundi abantu bajya bakunda kugira urujijo kuba umunyamategeko mwiza ni ukuba utsinda imanza ni ukuba ufasha abakiriya bawe kubinyuramo neza ubundi kuba umunyamategeko mwiza buri muntu yabisobanura ate kuba umunyamategeko mwiza ni ahantu bihuriye no gutsinda imanza na cyane ko umwuga w'amategeko cyangwa se wenda reka dufate igice kimwe mu mategeko umwuga w'ubwunganizi mu mategeko nabwo urangirira kuri rezilita wabonye cyangwa ku byo wabonye nk'uko n'ubuganga buriya umuganga w'umuhanga ntabwo abarirwa ku bantu yavuye bagakira ntabwo bavuga ko kuko yavuye umuntu agapfa ko adahinduka umuhanga so ni ntekereza ko ahubwo biterwa n'uburyo ngira ngo ushobora kumvamo ibintu wenda tuvuge senario runaka reka nkoreshe wenda iryo jambo wenda cyangwa se nk'ikintu umuntu akugejeje imbere kuko iyo umuntu akuzaniye ikibazo cye iza imeze nka senario ubundi abanga mu bakinnyi ba filime ibimeze nk'umwandiko wa filime ahubwo noneho uburyo uri buze kumva cya kibazo cya wa muntu kimeze nk'umwandiko aguhaye ukucyumva uburyo uri buze kucyaprosha cyangwa se uburyo uri buze kugihama inzira muza kugishakiramo igisubizo bizava uko we abyifuza cyangwa se uburyo uri buze kumworientamo kubona igisubizo cy'ikibazo afite so ni ahantu bihuriye no kuba atsinda urubanza ariko mu bantu batatu uba ugomba kubwiza ukuri harimo n'umunyamategeko yego numva bavuga ko harimo umugore umunyamategeko ndetse na pasteur kuki atarimo umugabo se abenshi bakora umugore ubwo ndashaka kwibaza iyo uri kumwe n'uwo wunganira mu mategeko akenshi umuntu ashobora kuvuga uti uriya muntu yarishe umuntu akaba abizi ariko ngo ni ngombwa ko akubwiza ukuri kubera iki ubwo nyine turimo turategura kwinjira mu kiganiro kuki uriya muntu aba agomba kubwiza ukuri umunyamategeko icya mbere kubwiza ukuri umuntu uri bukunganire mu mategeko cyangwa uri bugufashe mu mategeko
ni pourcentage ni cyangwa bifite umu mu pourcentage ubwo mu kinyarwanda ni ijanisha rinini uburyo riri buze kumufasha kureba uburyo ari buze guha inzira ikibazo ufite so nuko wango rero nimba ubeshye umuntu ukabwira urugero ukabwira umuntu uti saa 12 nari Nyabugogo kandi saa 12 ari Kicukiro we bivuze ngo kuza kujya kugufasha kubona igisubizo ufite kandi iyo saa 12 ifite ikivuze mu kibazo cyawe araza kwibanda kuri Nyabugogo kandi nakisho sense utaruri Nyabugogo so bivuze ngo uraba umuyobeje kugufasha gushaka igisubizo cy'ikibazo ufite so impamvu rero ari byiza no kugira ngo bize kumworohera cyangwa binamufashe kubona uko aza kugufasha kubasha gusohoka muri cya kibazo ufite cyangwa mu kubona igisubizo cya kibazo wari ufite so ni ingenzi cyane ni ingenzi na cyane ko abakora umwuga wo kunganira abandi mu mategeko imwe mu nshingano bagira bagirana inshingano yo kugira ibanga kubika ibanga ry'ibyo baba umuntu yakubikije mukiriya wawe yakubwiye iryo banga nabwo rigarukira kuri mwebwe ni namategeko arabibemerera abyemerera abanyamategeko ko hari igihe utanemerewe rwose niyo byaba ari ku mpamvu zimeze gute ukweho impamvu zimwe na zimwe ariko ubundi wemerewe kuvuga uti je iri nibanga ry'umukiriya wanjye nta kintu ushaka kuvuga ntaje no umuntu ubigohatira rwose yego none ko tubona abanyamategeko nyuma y'imanza wenda cyane cyane nkatwe turi muri showbiz ubona amaze kuburanira umuhanzi bamubaza ati bigenze bitati twiteguye kujurira umukiriya wanjye ararengana ubwo twavuga ko umunyamategeko aba atazi ko bigomba kubibanga kwa rengana se yego oya nyine kuba sotse mu rukiko akatajya mu itangazamakuru ni imigirire ibaturutse ku byo umunyamategeko avugaye n'umukiriya we reka tubishyire muri media abantu babyumve nyine kuko uravuga ngo hari byo kugira ibanga bigarukira mu byo agira mibanga iyo ababwiye ati nabwo twishimiye icyemezo cy'urukiko tuzajurira ibanga asamenye niri afuze kuba zajurira kujurira icyo bivuze ni iki ni ukuvuga ngo icyemezo twari twiteze si cyo twabonye ariko wenda urugero aramutsaje ngo mwitangazamakuru urugero akavuga ati no ngiye impamvu nabyishimiye urugero wenda Janvier yambwiye gutya so niyo mpamvu twe twumva twarenganye kuko turi twenyine yambwiye ko ibintu ari uku byagenze bivuze ko harahanagarukira ego hari ahanagarukira cyane cyane ku bintu by'ingenzi bigize urubanza rwe so abo mumaze kubona benshi mu itangazamakuru bavuga ku manza zabo baburanye nge n'ibirambaho wenda kuvuga ku rubanza naburanye ariko abo nabonye benshi babikoze cyangwa nabajye babikora basubiza ibintu bisanzwe kuvuga tuzajurira cyangwa se urubanza rurimo rurakomeza imiburanishirize wenda nukungu kirimo igenda nekereza ko nabanga bamenye ririmo yego ariko se nk'umunyamategeko iyo umukiriya yo muhuye akubwira ikibazo afite kumufasha mukavugana wenda igihembo amafaranga ubona urubanza uzarutsinda ubwo turi kuri experience y'abanyamategeko none twinjiye mu kiganiro cyacu uvuga uti uyu muntu azahava cyangwa aramukatira 10 nge musura kuri imageragere ikintu abantu bagomba kumenya ni kimwe kunganira umuntu mu mategeko harimo ibice bitandukanye harimo of course na ya makuru umuntu ari buguhe sibyo uribuze kwifashisha ariko pas nécessairement none se reka mwibarize tuvuga umuntu wishe undi agafatirwa mu cyuho uwo muntu nabwo wamwungana ngo nuko yafatiwe mu cyuho ntabwo ibyo bintu bishoboka so ikiba gihari ni kimwe rero kunganira umuntu ni iki wunganira umuntu mu mategeko ubona se kuzarutsinda rega njye niho ndi rega nabwo ari ikibazo cyo kurutsinda biterwa ahubwo we nicyo bita gutsinda icyo ari cyo gutsinda nyine nuko wa muntu abaye umwere oya icyo nabwo ariko gutsinda rero yego urugero umuntu ashobora kuba akekwaho icyaha wenda asabirwa wenda nk'imyaka nka 20 sibyo umushinjacyaha yego umushinjacyaha wenda w'umusabye imyaka 20 rekwenda tuvuge mu manza nshinjabyaha hanyuma wenda ukavuga uti reka tuburane bitewe n'ibimenyetso bihari kuko icyo mwamuburana n'ibimenyetso ariko wenda ukaza kugirana bitewe n'ibisobanuro mutanga
igihano wenda urukiko rukaza niruze gutanga imyaka 20 rukaza gutanga imyaka 10 ubu bavuga ko umuntu atatsinze urwo rubanza ariko ntiyasohotse wowe cyureba no gusohoka ntabwo rero ntabwo ari uko bikorwa ntabwo ari uko bikorwa icyo giye byabisobanuye ko umugaba w'amategeko ari guaranteed kuri resulta kandi ntabwo icyo abanyamategeko babazwa ari resulta mu manza ahubwo ni ugukora ibishoboka byose kugira ngo umukiriya wabashe kubona ubutabera so kubona ubutabera kimwe mu byo kubona ubutabera bigize no kubakondane birimo no guhanirwa ibyo wakoze bifitiwe ibimenyetso nabyo ubwabyo ni ubutabera ahubwo gufasha umuntu guca muri iyo nzira y'uburyo bwo kubona mu butabera buboneye yego birashoboka ko wenda ko mu myaka umaze uri mu mwuga ushobora kuba waragihura n'izi case twebwe kenshi tuzibona ku bahanzi umuhanzi ugasanga akoze contract ariko ugasanga ntabashije kugira kuyubahiriza cyangwa se ugasanga ari nk'inshuti ye wenda mu gitaramo runaka amwemereye ko azamuha impano ubundi umuntu aribaza kugira ngo umuntu atange impano avuga uti genza aguha nka miliyoni imwe ubu reka duhere ku gutanga impano ubundi umuntu agendera kuki iyo atabashe noneho kuyisohoza cyewe nemeye ko Steven nzamuha miliyoni imwe kugira ngo wenda akomeze amashuri ye hakigiye kirageze umuntu atangiye kwimwishyuza undi impano barayishyuza uhitanga we abashingiye kuki urakoze harimo ubundi tubanze twibaze igikorwa cyo gutanga impano si igikorwa cy'agahato abantu baheraho ngaho ni igikorwa umuntu akora abyibwirije wotabimuhatiye sibyo ni commitment ni isezeranya umuntu aguha juste kubera ko hari ikintu runaka sibyo ntabwo ari itegeko si ibintu yakugombaga si service mwaguraga ni ikintu giturutse ku bushake bwe kugira ngo akiguhe now kuguha impano hari uburyo bikorwamo ahubwo icyo ugomba kwibaza no kwibaza ngo ese ahubwo uburyo bikorwamo nibwo buryo bikwiye gukorwamo dufite amategeko dufite itegeko rigenga iby'impano ariko rigahuriramo n'ibindi bintu byinshi birimo icunga ry'imitungo ry'abashyingiranywe n'izungura niryo rivuga ku bintu bijyanye n'impano ubwo urashaka kwibaza ku gice cy'impano zitangwa ku batarashyingiranywe ku bantu bahabwa abandi impano wenda nk'urugero twafata ni nk'igihe umuntu agiye mu ruhame akavuga tugiye kandi akamuhaye inka sibyo bigize icyaha ese ubundi ukwiye kugaba ninde iby'icyaha byo bireke ibyo ntabwo bigize icyaha yego ibyo ntabwo bigize icyaha ibyo ni isezeranya ni ibintu bisanzwe sibyo mbese itegeko ryo riteganya ko umuntu n'undi ashobora kuguha impano ariko hagategurwa icyo bita inyandiko mpamo bigakorerwa inyandiko mpamo iyo byakorewe inyandiko mpamo haba hari amasezerano rero mwagiranye y'impano bivuze ngo uba ufite n'uburenganzira bwo kuzakoresha ya masezerano ya nyandiko ukaba ushobora kujya gusaba cyangwa kwishyuza umuntu impano yaguhaye sibyo ibyo bitandukanye n'impano itangwa mu muryango impano itangwa mu muryango ababyeyi baha abana baha ababyeyi ibyo zo ni impano zishingiye mu muryango zo hari n'igihe zitagombera n'inyandiko ahubwo zigombera abagabo bemeza ibyo bintu ariko iyo bije ku mpano ihawe undi muntu wo ku ruhande urumva itegeko ryashyizemo ko bigomba gukorerwa inyandiko mpamo y'impano ugiye gutanga icyo ni kimwe ariko hakagira ibindi bintu birebwaho umugabo ufite umugore ntabwo ushobora kugenda hariya ngo uvuge ngo mbahaye impano y'inzu yanjye mbahaye inzu ariko yatanga amafaranga ushobora kubaha amafaranga ariko se ku kigereranyo kingana iki n'ibyo mutunze wibuke ko iyo mpano ugiye gutanga irimo irakurwa mu bigize umutungo w'umuryango
bivuze ngo mugomba kuba mwabigiye hi inama na wa muntu mubana kugira ngo bashe gutanga ya mpano. None igihe agiye mu gitaramo akizihirwa akumva ibyo ari kuvuga ni byiza akavuga tereka kanshyira miliyoni ebyiri zanjye ni ngombwa ko abanza guhamagara madame ati dore nangiye gutanga amafaranga mu gitaramo hana. Hari umuntu nabwo ujya wumva umuvugo avuga ngo umugabo yarizihiwe agaba igihugu. Yego. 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 Agaba igihugu. So ibyo ni bimwe muri ibyo ngibyo. Ese we nabo ahubwo urumva umuntu nk'umugore yitanze agatanga imodoka umugabo akagaruka ati mumusubize imodoka ibyo bintu ntabwo ibyo urabyumvaho kuki se bazisubije ni amakosa yose ibyo ni amakosa kandi uvuga ko Imana nyine ari commitment Imana ni commitment ariko nanone nubwo ari commitment igira uburyo ikorwamo ubuherero reka nk'ubu ngurugero mu itegeko hagiye harimo ama pourcentage sibyo kimwe cya gatanu sibyo cyangwa kimwe cya gatatu cy'ibyo mutunze ubwo ndavuga ku bantu bari mu miryango sibyo ntabwo waba uri umugabo ufite urugo urugero wenda mutunze miliyoni 10 sibyo ngo wifate utange miliyoni 5 ntabwo bishoboka birashoboka bite se ntabwo amategeko yemwemerera oye ntabwo abikwemerera kuko uwo mutungo ugiye gukoramo su wawe bwite ni umutungo ufatanyije n'undi muntu reka dusipoze none uko ari umutungo udafatanyije n'undi muntu ariko ufite abagukomoka ufite abana hari imana utazatanga kubera ko itegeko rigomba guproteja aba bantu uri kumwe nabo mwiyihe imana ubwo utatanga ni ukuvuga ngo ibyo ni ibigeranyo izo ni ama pourcentage nakubwiraga kimwe cya gatanu cyangwa se kimwe cya gatatu cy'ibyo utunze sibyo none bikagenda biterwa na eta urimo sibyo eta gute eta y'urushako reka tuyite y'urushako cyangwa y'uburyo utunzemo n'ibyo ufitemo so icyo ni kimwe bya bintu wibuke ko wibuke cya kintu twahereyeho cyo bita kubikorera inyandiko mpamo ariko Steve reka dufata urugero wende kugira ngo byumvikane neza ejo waza utubwira uti yago rwose uko aza kwitwara cyangwa uko tuza kuza kubona ibintu biza kuza kugenda turaza kuza kumuha ikibanza Ese koko arakimo cyangwa inzu urugo twiga mu magambo make hari giye company zamamaza zigatwika mugani ariko nanone nkuko ejo nabivuze muri Marshallio Estate dufite intego yo guteza imbere urubyiruko rwirwanye so ngiye nka country manager w'i company utarakomeza none sinaje mwamayiki emi uratse nawe ibitendo tubimaze kuba byinshi tuzagenda tureba ariko by'umwihariko yago twese nk'urubyiruko turareba aho yavuye uko yabigenje ibyo yakoze ati tayi kumvu ne benshi batinya yarabigerageje yarabikora so ni umwanya wo kugira ngo tumube hafi nka Marshallio Estate tumushimire tumwereke ko ibyarimo ari bizima kandi agomba gukomeza niyo mpamvu twamugeneye impano mukanya muri buze kumva nase imana kuko iki ni ikibanza cyangwa ni inzu iki kigano cya prodinga biri hagati y'ikibanza cyangwa inzu ara uyu munsi cyaribanga kuko ntabwo turaye uyu munsi mugi wa Kigali kuko umugambi w'Imana suwe reka tukore kurerera ariko konseri irabaye yagwakoze konseri ku musozo Marshallio Estate iravuze uti twebwe bitewe n'ukuntu twakoranye twaguteye n'inkunga tuguhaye ikibanza wowe uravuga uti mu gutanga iyo mpano hagombaga kuzamo inyandiko mvugo ubwo Marshallio Estate ema yari kuzakajya imbere y'abantu akavuga uti kano twandikirane kubera ko wavuze kuzamo ikibanza hari amakose kuko nyuma yagwa ravuze ati ariko ikibanza mwanyemereye cyaheze hari amakose yabayemo bo bamubwira ngo iki bamubwira yuko kuzamuka kuri stage yavuze kampani itariyo hakaba namubwira ati uzashaka umwanya uzaze tubiganireho mu by'ukuri nk'umuntu byumva nk'umunyamategeko ndo bavuze kampani itariyo yago ajya kuri stage Marshallio Estate yamwibukije ko ahamagara kuri stage atavuze iyo company umazi yavuze indi company yavuze KTN kandi ari Marshallio Estate yamuhaye ikibanza hari amakosa yabayemo iyo scenario sinayikurikiranye nani kintu ni kinini ndi bushake kuyivugaho ariko ikintu gihareka tubanze twumvikane dabor twumvikane ko ama guhabwa impano ni igikorwa gikorwa n'umuntu ku bushake
sibyo ariko itegeko rikavuga riti wowe wahawe impano wowe wahawe isezeranye wowe wasezeranyijwe impano dore kugira ngo ibintu ugire uburenganzira kuri hampano nuko bya bintu bigomba kuba byakorewe inyandiko mamo ese iyo nyandiko uvuga ibagiye iki iba nyuma yuko umuntu amubwiye uti either ishobora kuba mbere ishobora no kuba nyuma sibyo ishobora bitewe ni ari watanze impano n'uwayihawe ese ubundi iyo mpano yaturutse kuki urumva ikintu ahantu ibintu bigenda bipfira bivuze ngo bano bantu hari amasezerano bari bafitanye y'imikoranire bamuteye inkunga bya bindi bita sponsorship kugira ngo akore igitaramo yego banonho mu kumushimira bavuga ko bazamuha ikibanza igihe kiragira yagarategereza araheba none hari abandi cyabwiye ati ikibanza mwanyemereye cyaheze ngaho nange reka mwibarize umbwire scenario akibarize yabakurikije umbwire scenario ebyiri zitandu umbwire scenario ebyiri zitandukanye yego iyo baza kuba baravuze ngo tuguhaye urugero ikibanza gifite UPI iyi bakakimenshoninga hariya nuko ubu ngubu bimeze aho bifite ambiguity nyinshi ni hehe gushidikanyamo eh sinzi abadukurikiye abo baze nabo baze kuza kwirebera aho ariko se nyine amategeko avuga ariko reka mwire ubwo ni nge nakubwiye icyo amategeko ateganya sibyo ni ibintu byabereye mu ruhame twese twabibonaga kuba byabereye mu ruhame sibyo nabwo bihindura amasezerano mpamo kandi byabereye mu ruhame abantu bari erega icyo ngicyo gitandukanye ugitandukanye umuntu yaguhaye inka mu bukwe si nk'ibyo bindi sibyo ariko nibyo nakubwiye ngo umugabo yaranezerewe umugabo yaranezerewe agaba igihugu ndabyumva ibyo none se ubwo bafata igihugu bakimo turi muri famiye abantu bari bahari bavuga uti reka tujye ku micungire y'ibigo cyangwa ya companies kugira ngo ikompanyi runaka ifate icyemezo cyo kuguha umwe mu mitungo y'iyo company sibyo nuko hagomba kuba tuvuge nimba ari company ifite abanyamigabane barenze umwe igomba kuba abanyamigabane bateranye bakabifatira icyemezo ariko nange reka nkwibarize nimba umwe mu bantu waje ahagarariye iyo company yarabivuze kandi wenda tabivuganyeho n'abandi banyamigabane inama y'ubutegetsi wenda tuvuge nimba bafite inama y'ubutegetsi ikaba itarabifasheho icyemezo cy'uko uwo muntu azahabwa impano sibyo uwo muntu urumva hari uburenganzira yari afite ese reka mwihera urundi rugero niba mwumva neza ireretse mwihera urugero urugero rworoshye cyane ujye usoma ibyemezo by'inama y'abaminisitiri sibyo ntabwo ujye ubona iyo leta y'u Rwanda yahaye umuntu impano y'ubutaka kuki babisohora mu cyemezo cy'ibyemezo by'inama y'abaminisitiri nuko ari rwo rwego rwa nyuma rushobora kugaba umutungo w'igihugu ukawuhundi muntu sibyo utari leta now ahubwo je wakambwiye ngo habayeho iyo company yafashe resolutions cyangwa se habayeho nk'inama y'abanyamigabane cyangwa inama y'ubutegetsi yanzura ko igomba kumuha iyo mpano barayimuha sibyo hanyuma nyuma barisubira kandi hamaze kubaho inama y'ubutegetsi sibyo ariko nimba ari emotions umuyobozi wa company atandukanye na company. Company ni ikigo gifite ubuzima gatozi. Sibyo? Ubu Inyarwanda umuyobozi wayo atandukanye n'Inyarwanda. N'uburyozwe cyangwa ubukurikiranwe butandukanye n'ubwo ikigo kuko ikigo gifite ubuzima gatozi. N'umuyobozi wacyo akagira ubuzima gatozi bishingiye ku nshingano afite. Sibyo? So ariko nimba rekaje mbivuge mu reka nkoresha imvugo yoroshye nimba harajemo gushyenga umuntu akagaba ashingiye ku mashyengo bya bindi bita ngo ni ukuganira gipfura akaba ariko yaganiriye gipfura ariko wenda naje kubahiriza isezerano rye nekereza ko kuza kubona uburenganzira kuri iyo mpano biragoye bivuze ko yago ashobora guheba simbizi ubwo wikuriyemo icyo mvuze ubwo nyine abadukurikiye nabo baba bakuremo ibyabo bashingiye ku isesengura metera duhaye erega babyumve
ikintu cya mbere bumva ni kimwe. Impano itanzwe itanzwe ku bushake. Sibyo? Ese reka mwibarize. Ese uwo umuntu aramutse akubwiye ati nguhaye ubushobozi bwo kujya kwishyuza. Nabwo. Ati byandi wanyemereye umuntu aramutse akubwiye ati nakwemereye ikibanza. Ariko ikibanza nakwemereye se nakubwiye umwaka nzakiguhera. Tegereza nikiboneka tuzakiguha. Wabirenza hiki? Kubera ko atavuzemo igihe azakimuhera. Ariko imbere y'abana bavuze ko azamuha ikibanza. Aha, imbere ye yavuze ngo yaravuze ati ejo zaze nzaguha ikibanza. Oya yavuze ati tuguhaye ikibanza. Tuguhaye ikibanza. Sibyo? Ariko yamubwiye ati twe twarakiguhaye n'ubu wenda tubihagazeho. Waza tugakora mitasi. Uye tubihagazeho. Ariko ikibanza twakwemereye ni kiraboneka. Gusa tuzakiguha. Akabaza ati muzakima ryari? Ati nka nyuma y'imyaka 4. Tuzakiguha rwose. Uwo muntu wamuveba. Byari kuba biciye mu cyo kurusha uko yavuga ngo tuzaguha ikibanza. Yenekereza ko byari cyo gihe nyine yavuze time. Iyuza yaza ahantu byari babifite ireme. Iyo nimbi yo company yari yabitekerejeho. Sibyo? Bakaza kuri iriya stage. Bakavuga bati twebwe mu warakoze twakoranye neza. Dore rwose icyangombwa cy'ikibanza turakiguhaye ngiki. Sibyo? Rwose wenda wa mugani wane numara kuruhuka cyangwa se numara kuva muri numara kuva muri burimo uzaze tunagukorema itasi ariko icyangombwa ngiki. Bakakimusigira.